Intangiriro umutwe wa kabiri. Ijuru n'isi n'ibirimo byose byashojwe bityo. Ku munsi wa karindwi, Imana isoza umurimo yakoraga, nuko kuri uwo munsi wa karindwi iruhuka umurimo yari imaze gukora. Imana iha umugisha umunsi wa karindwi, irawiyegurira, kuko ari wo munsi yaruhutseho umurimo wose yari imaze gukora. Ngaya amavu n'amavuko y'ijuru n'isi igihe biremwe. Ubusitani bwo muri Edeni. Umunsi uhoraho Imana ahanga ijuru n'isi, ku isi nta n'agahuru ko mu gasozi kaharangwaga, nta n'icyatsi cyari cyakamera ku misozi, nta n'umuntu wariho ngo ahinge ubutaka. Ariko isoko yapfupfunukaga mu kuzimu, ikabobeza hejuru y'ubutaka hose. Nuko uhoraho Imana abumba muntu mu ibumba rivuye mu gitaka, amuhuha mu mazuru umwuka w'ubuzima, nuko umuntu aba muzima. Ubwo uhoraho Imana atera ubusitani burasirazuba muri Edeni, ahatuza muntu yari amaze kubumbabumba. Uhoraho Imana ameza mu gitaka ibiti by'amoko yose binogeye amaso kandi biryoshye, ameza n'igiti cy'ubugingo mu busitani hagati, n'igiti cy'ubumenyi bw'icyiza n'ikibi. Uruzi rwaturukaga muri Edeni rugasukira ubusitani, rukahava rwigabanyamo amashami ane. Izina ry'uruzi rwa mbere ni Pishoni, nirwo ruzenguruka igihugu cyose cya Hawila, aricyo kibamo zahabu, kandi zahabu y'icyo gihugu ni nziza cyane, kibamo n'amabuye y'agaciro nka buderiyumu na onegisi. Izina ry'uruzi rwa kabiri ni Gihoni, nirwo ruzenguruka igihugu cya Kushi. Uruzi rwa gatatu ni Tigiri, nirwo rutemba runyura mu burasirazuba bwa Shuru. Uruzi rwa kane ni Efurati. Uhoraho Imana ashyira muntu mu busitani bwa Edeni ngo abuhinge kandi aburinde. Nuko Uhoraho Imana ategeka muntu ati, igiti cyose cyo muri ubu busitani ushobora kukiryaho, ariko igiti cy'ubumenyi bw'icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi waramutse ukiriyeho uzapfa nta kabuza. Nuko Uhoraho Imana aravuga ati, si byiza ko umuntu aba wenyine, ngiye kumugenera umufasha bakwiranye. Uhoraho Imana abumba mu gitaka inyamaswa zose zo mu ishyamba n'inyoni zose zo mu kirere, azizanira muntu ngo arebe ko muntu azita amazina, maze ikinyabuzima cyose kigira izina cyiswe na we. Muntu yita amazina ibitungwa byose n'inyoni zose zo mu kirere n'inyamaswa zose zo mu ishyamba. Ariko muntu ntiyabonamo umufasha bakwiranye. Nuko Uhoraho Imana atera muntu gusinzira ibitotsi bikomeye, arasinzira, afata rumwe mu mbavu ze, maze asubiranya umubiri we. Urwo rubavu Uhoraho Imana yavanye mu mugabo akoramo umugore, umugore amushyira umugabo. Umugabo ariyamira aravuga ati, dore igufa ryo mu magufwa yanjye n'umubiri uvuye mu mubiri wanjye, uyu azitwa umugore, kuko mu mugabo ariho avuye. Nicyo gituma umugabo asiga se na nyina, akizirika ku mugore we, bakaba umubiri umwe. Adamu na Eva birukanwa mu busitani bwa Edeni. Bombi bari bambaye ubusa, ari umugabo ari n'umugore we, ariko ntibyari bibateye isoni.